nyagasani Yesu nabane namwe amagambo yo mwivanjiri nagatifu ko yanditswe na Mariko muri icyo gihe umubembe azagana Yesu apfukama imbere ye amwinginga agira atubishatse wanyiza Yesu amugirira impuhwe arambura ukuboko amukoraho avuga ati ndabishatse kira ako kanya ibibembe bimuvaho arakira Yesu aramwihanangiriza amusezera ako kanya amubwira aturamenye nugire ubibwira ahubwo genda wiyereke umuhereza bitambo kandi uture ibyo Musa yategetse abahumanuwe maze bibabere icyemezo cy'uko wakize wari kongamare kugenda atangira gutangaza no gukwiza hose iyo nkuru bituma Yesu atagishoboye kwinjira mu mujyi ku mugaragaro ahubwo yigumira ahantu hadatuwe akaba ari abantu bamusanga baturutse impande zose iyo ni evangeli nagatifu bavandimwe kuva kuwa mbere nimugoroba ubwo twari twahimbaje umunsi mukuru wa batisimu ya nyagasani twatangiye igihe gisanzwe cy'umwaka wa liturujiya umwaka B igihe gisanzwe ni nk'imano Imana ibiduhaye cyangwa se Imana ibihaye Kiliziya kugira ngo abana bayo barumbuke gihe gisanzwe ni gihe cy'uburumbuke ariyo mpamvu tukambara ibara nyine ry'icyatsi nk'igihe kuko cy'uburumbuke ni gihe cyo kurumbuka mu kwemera kuvuga cyo gukuza cyo kugira ukwemera guhamye ni igihe cyo gukuza mu bantu wacu n'Imana rero ubigenza gutyo aratsinda kakahavu ariko iyo utabyiseho uko iminsi igenda isimburana ugirushaho kugira ukwemera kwemera kwiyongere ugira Imana icyizere wanawe n'Imana uyongere nta kintu nyine birangira utsinzwe nige twumvise rero mu isomo rya mbere aho twumvise abayisraeli ubwo bari bugarijwe n'abafilisiti baratsinzwe kubera yuko bari bibagiwe cyangwa se bari bataye basaga nk'aho birengagije Imana ubusanzwe tuzi yuko abayisraeli ari umuryango Imana yitoreye ikabimenyekanisha mu yandi mahanga yose kugira ngo nabo bazayimenyeshe abandi ariko nabo batengushye Imana bakajya barangwa no kuyibagirwa bakayoboka ibiyobyabwenge nako bakayoboka izindi Imana Imana zindi bakayoboka ibigirwamana bigira bigatuma Imana ibanyuzaho akanyafu kugira ngo bikosore ariyo mpamvu twubonye mu isomo rya mbere batsindwa kubera yuko bari basaga nkaho icyambere Imana basaga nkaho bayiteye umugongo ibyo bikagaragazwa nuko bari bashyize ubushyinguro bwayo isilo kandi ubushyinguro bw'Imana cyari kimenyetso simusiga k'Imana bari rwagati k'Imana ni kumwe nabo ko bari kubera Imana k'ibyo bakora byose ari Imana igomba kwibafashamo nyuma rero aho babyibutse yuko bakoze ikosa yo kuba
b'Imana basa nkaho bayirengagije bagiye kuzana bwa bushyinguro ariko bibye ubusa noneho birangira banatsinzwe nyine banabishemo abantu bangana kuri twumvise bose muri yambere impamvu umuntu yayikubira mu mpamvu ebyiri icya mbere nuko bafashe imana nk'abayikeneye igihe bakeneye imana koko kuvuga igihe doko babona igihe bari mu byiza babumvise ko bibihagije igihe ba bugarijwe bumva yuko bigo bakeneye imana imana rero ibese yuko nabwo ari imana yo mu gihe kiza kiza nako gikomeye cyangwa se kibazo ahubwo ni imana y'igihe cyose icya kabiri nuko bumvise imana nk'umuyedi wabo ni kuvuga ko bo bayikoresha uko bashaka aho kugira ngo iyo ibakoreshe uko ishaka mu yandi magambo bimye imana uburenganzira bwayo n'ubwisanzure bwayo kuri bo ari nk'avu nyine birangiye batsinzwe ibyo aka bikajyana n'uko usanga iyo myumvire bagize abayisraheli natwe ari igihe turanga hari igihe usanga umuntu yibuka imana agasize mu ibibazo nyamara byashira iby'imana akabishyira ku ruhande ibyo gusenga akabishyira hasi ibyo gukora ibikorwa by'urukundo n'impuhwe akabishyira hasi ariko yaba yarwaye yaba ageze mu bibazo bikomeye cyane atangira agasenga atangira agatabaza imana icyo gihe rero ntabwo navuga yuko ukwemera kwawe kuko gukomeye aho ukwemera kwawe gushingiye ku bitangaza tukorere naga imana yacu na ukwemera kwacu gushingiye ku bitangaza ukwemera kwacu gushingiye mu mpanga tuzi ko ari imana idukunda igihe n'imburagihe nta kiruhuko imana igira mu kudukunda ariya mpamvu natwe tugomba kuyikunda igihe n'imburagihe waba uri mu bibazo waba uri mu byiza waba uri mu buzima bworoshye ari mu bukomeye ari mu bushaririye aho ngaho nta kigomba kuguhungabanya mu kwemera kwawe ntabwo ugomba gushyira imana hasi wumve yuko igihe n'iki nzayambaza nzayitabaza ariko kandi igihe nacyo sinzayibuka ibyo rero ntibikwiye ku mukristu ntibikwiye kuwemera ntibikwiye ku muntu wamenye Yesu Kristu muri igivanjiri Yesu atweretse ukuntu tugomba gutabaza imana muri iki kigero duhawe cy'uyu murwayi wari urwaye indwara ikomeye cyane y'ibibembe uyu muntu koko yaje agana Yesu Kristu aramwinginga ati ubishatse wanyize ubishatse wanyize ntabwo yavuze ati Yesu nkiza nk'aho urimo tegeka ahubwo ati ubishatse wanyize biva yuko njyewe shobora kuba ndi gusaba ibidakwiye cyangwa se igihe kidakwiye ariko wowe uzi igihe gikwiye cyo kunyiza uzi icyangira akamaro kurusha ibindi byose nishyize mu biganza byawe ubishatse niba ari kubishaka unyize kuko bavandimwe natwe nguko uko tugomba kujya dusaba imana dusenga imana tuyisaba tuti nyagasani ubishatse dore ibyo nkeneye dore uko nshaka ariko niba ari kubishaka bari ko bigenze ariko kandi niba atari kubishaka ubikore kubishaka ahubwo njyewe ume kwakira ugushaka kwawe ume ubizo mbaraga umwuka bushobozi bwo kwisanisha n'icyo ushaka kuri njyewe iyo rero koko usabye neza ntakabuza Imana iragusubiza niko byagenze kuri uyu mubembe
bati ndabishatse ngaho kira uwo mwanya itakira kandi nibirangira gusa ahubwo genda wiyereke umeza bitampa impamvu Yesu Kristo amwohereje kuri ya muntu nabyo umuntu yabikubira mu mpamvu eshatu nubwo kugira ngo dukire hakenewe uruhare rwacu bwo gusanga Yesu Kristo icya kabiri hakenewe n'uruhare rw'abandi no kuvuga abo ngabo Imana yaduhaye ikadushyira imbere kugira ngo badufashe batuyobore ku Mana icya gatatu hakenewe nyine uruhare rw'ibanze rwa Yesu ndabishatse ngaho kira bucyo nakavandimwe wese uko yisuzumye yasanga hari uburwayi afite hari ubembe afite kuvuga ububembe bwa bundi butuma mu bantu wawe n'Imana udakomera bantu wawe n'abagenzi bawe utarimo imbaraga bya bindi bituma gusanga Imana bitatukundira byose ni ububembe rero tubwireke Yesu Kristo kugira ngo dukize tumwereke n'abandi twasabira tuzi bafite ubwo burwayi bwa roho bunyuranye yewe n'ubwo umubiri kugira ngo Kristo uko nabo twamurikira abakize tuti Yesu Kristo rwose ubishatse wanyiza ubishatse wamukiza ubishatse twese wadukize ariko niyo uko tubishaka ariko bibe uko wowe ubishaka uko nako nakabuza usaba yizeye yemera Yesu Kristo aramusubiza yagusubiza uyu munsi yagusubiza ejo yagusubiza mwaka utaha icy'ingenzi nuko igihe cyose agusubirije n'uburyo ki agusubirijemo abitewe n'urukundo agukunda rero niwe uzi igihe gikwiye cyo gusubiza twebwe icyo tugomba gukora ni ukumurekera ubwo burenganzira bwe ubwisanzure bwe akakora icyo ashaka kuri twebwe noneho twe tukaba abo kwakira ugushaka kwa Yesu Kristo kuri twebwe kandi uko tugasaba nta kurambirwa kuko nyine akayandirimbo ngiby'Imana birya abarambije mu gihe abarambiwe batashye rero twirinde kurambirwa imbere y'Imana kwirinde gusanga Imana kwirinde gusanga Yesu Kristo uko niko cyamuzanye cyatumye nyine yegira umuntu kugira ngo adukize mbe na mbere adukize ububembe cyangwa se uburwayi bwa roho noneho n'umubiri nawo yabishatse nawo aragukiza kugira ngo ko uwo ngo wakije cyangwa se umenye ko yiwakize arusheho kwemera maze niyemera yumve icyo Kristo atubwira yumve ijambo rye maze uko yisanishe n'ijambo rya Yesu Kristo yisanishe n'icyo Kristo ashaka kuri we.